Uwimana Francine ni umukobwa w'imyaka 27 aturuka mu karere ka Muhanga umurenge wa Muhanga akagari ka Cyazo mu mudugudu wa Kivomo avuga ko mu mwaka wa 2010 aribwo yatangiye gukorera akazi ko mu rugo umugore utuye mu mudugudu wa Nyarucyamo ya mbere akagari ka Gahugu umurenge wa Nyamabuye uhana imbibe n'uwa Muhanga aturukamo gufura imyenda no gukoropa niyo mirimo Uwimana Francine avuga ko yakoraga ariko afungiranye ahamya ko mu myaka 5 ishize iyi mirimo yayikoraga adahembwa amafaranga 5,000 yemerewe ku kwezi ahubwo akubitwa buri munsi inkoni mu mutwe ku matwi n'ibipfunsi mu maso ngo azira kudakora akazi neza wahuye n'ikihe kibazo nico kunkubita mu maso no mu mutwe no ku matwi bakana nkingirana ha kindi na kindi ikindi nico kwanga kumpemba niba mu mafaranga yanjye kuki se wakubitwaga nuko bavuga ko ibintu byabana byogeje nabi cyane ko bike nabi urabona amatwi aratunze amaso yaratukuye nuko gukubita gusa wakubitwaga iki se ni inkoni ku matwi naho kujisho ni ingumi yakubitaga mbaga bigateza na mama gatsu ababyeyi be bemeza ko bamubuze kuva mu mwaka 2010 bakamushakisha kugera mu mpera z'icyumweru gishize tugeze muri Nyarucyamo dusanga umwana kuko aho baturangiye arakingiranye mu gipangu imbere nyirabuja yari yagiye gusenga ngo ni umurokore mu Pentecote ubwo njya gushaka ushinzwe umutekano witwa Muhire turamanukana tugeze kwa wa mudamu dusanga umwana arakingiranye mu gipangu nyirabuja yaraje arakingura amaze gukingura dukubisa amaso umwana dusanga ahindutse nk'igisimba yaje afite ibiro 80 none ubu ngo wasigaye ku biro 49 kujo bamupimye Radio Disney na TV 10 n'umuryango w'Uwimana Francine duherekejwe n'ubuyobozi bw'umudugudu wa Nyarucyamo ya mbere mu gicamunsi cyo kuwa kabiri w'iki cyumweru twagiye mu rugo Uwimana yakoreragamo akazi ko mu rugo ntitwahasanga umugore wamukoreshaga bamwe mu bahatuye nabo bemeza ko uwo mukobwa yarabayeho mu buzima bugoranye uko bigenda byisunika ukabona umwana arimo aruma ariko sura umwana ko yuma yaraje ari inkumi biraterwa n'iki ntago ajya se bimeze bite hakaba n'igihe rwose pe yakubitwaga njye narabyumvaga ndi muri sa hamagara abandi bana nimwumve muze kanaka arimo ararira nk'uruhinja arimo arakubitwa icyambabaje nari ndimo mpengu dushyimba arahetse ngiye kubona mbona umwana araje rwose aje guhiga amabuye yo koza hano ari ikijerekani yashaka ibuye akaribura akajya kaba yakumva akantu gasekomeye nk'akanonko akaba ariko ashyira mu biganza kubera kutareba noneho namureba asubira umwana ubundi yariwe n'imbeba noneho Uwimana Francine akiboneka ku munsi w'icyumweru gishize umuryango we uvuga ko wahise ugeze ikibazo ku biro bya polisi ya Nyamabuye kugera ku wa kabiri mu masaa sita polisi yari itarabona Muhawenimana Donata amazina agaragara ku rwandiko yamwandikiye imuhamagaza nk'uvugwaho gufata nabo we yakoreshaga akazi ko mu rugo polisi yamwandikiye ibaruwa ya kabiri imusaba kwitaba kuri uyu wa gatatu